ibi nabyo ni ubucuruzi nyine ni kwa kundi abantu bacuruza impano. None se reka nguhe nk'urugero, niba wenda nkuriya mu apotre avuga ati ngewe ngiye harya ngo hari umupfumu yavuze ngo azajya gutwika, sinzi ni Sarongo ngo azajya gutwika. Buriya nko mu bintu bimwe nzi ku muntu wahamagawe n'Imana bimuranga, icyambere kimuranga no guca bugufi. Yes, uyu muntu arangwa no guca bugufi. Niyo yaba afite icyubaro kimeze gite, niyo yaba akoreshwa n'Imana bingana iki, uzasanga ahora aciye bugufi. Kandi iyo tuvuze guca bugufi ni uko uyu muntu abana n'umuntu wari we wese kandi akamwubaha mu cyiciro arimo, ku rugero arimo akamwubaha. Icyo ni ikintu cyambere kiranga umuntu ukorana n'Imana, wahamagawe n'Imana mu kuyikorera. Abantu ntibasenge neza, abantu bakigishwa ibinyoma, bagasengera mu binyoma, bagakorera mu binyoma, ibintu byose bikaba ibinyoma, ntihagire igisubizo kizima babona. Urwo ni urugomo bakoreye n'abantu. Niba jewe narahamagariwe kuvuga ubutumwa bwiza, niki cyatuma njya guhangana no gutwika ibintu by'abandi? Ubwo ngiye numva ibyo ngibyo ari nko kugira ngo ntabwo intego y'Imana cyangwa intego y'abakozi b'Imana ari ukugira ngo kuri social media babone ko ari jewe wabikoze. Ese intambara wasobanukiwe ni iyihe? Habaho intambara zitandukanye, habaho intambara y'amagambo, habaho intambara y'amadini, habaho intambara y'ibyorezo, habaho intambara y'amasasu, byose byitwa intambara. Reka tugusuhuze nshuti mwene data mukundwa, wowe kurikirana ubutumwa bwiza butambuka kuri Iron TV, channel nziza navuga ngo ni shakiro ry'ubutumwa bwiza bwami bw'Imana. Amahoro y'Imana bane nawe. Turashimira Imana kuko yongeye kutugarura imbere yawe kugira ngo dukomeze gufashanya kuganira ku ijambo ry'Imana. Turasuhuza rero mwebwe mwese mudukurikiye aho muri hirya no hino mu bihugu bitandukanye ku migabane igize isi. Nagira mubwire ngo muri Yesu hari ubuzima, muri Yesu harimo imibereho. Ijambo ry'Imana rifite imbaraga, ijambo ry'Imana yabohora. Niba hari ibibazo ufite, niba hari indwara zikugoye, kurikira ijambo ry'Imana gusa. Ijambo ry'Imana harimo ubuzima, kandi ndabyizera nashidikanya ko muri ubu butumwa ugiye kumva burakuvana aho uri, burakuvana ku gisasiro, buraguhindura ubuzima. Icyambere ni ukubuha agaciro ukabwizera, kuko kwizera niko guhindura imibereho yacu, kandi ijambo ry'Imana rirarema iyo turyizeye. Rero wizere ubutumwa bwiza tugiye kumva, hanyuma hari icyo buhindura. Ikindi tubasaba nuko niba dutangiranye kumva iki kiganiro tugisozanye, ntukagarukire mu hagati ngo ugende umva ubutumwa bwiza burangire, dusengane rya sengesho rya nyuma, hanyuma dusoreze ku ijambo rivuga ngo amen. Amen bisobanura ngo bibe bityo. Ibyo umaze kumva mu ijambo ry'Imana bibe bityo, bihindura ubuzima bwawe, kandi uzabona impinduka. Ntukajye urangiriza hagati tutarangizanyije. Imana iguhe umugisha. Uyu mwanya rero turakomeje ikiganiro na Mama Karabo kuri bya bintu 8 birebana n'isengesho riri special. Ni isengesho riri speciale abantu benshi batari bazi. Twe twatumenyere cyane amasengesho yo gutondekanya amagambo, tujya hirya no hino mu bihuru, tujya mu ishyamba. Tavuga abanyafurika ko i Burayi ho ntago byoroshye kubona aho ujya, cyangwa za Amerika, ndetse no muri Oceania, ni ibihugu byatembere cyane. Ariko naho hari akavido merutse kubona umugabo bagenda ari abagabo babiri bari mu modoka, bagira ahantu hariherera, bava mu modoka bashyama akazi ki barawucinya barawubyina, bihita bigaragara ko nabo bakumbuye ibihe byiza. Hari umugabo njya mu ndirimbo aririmba avuga ngo ngahondi ni intera ndende, ngo businyisura ubutayu ngo nduhuke umutima. Aravuga ngo ubuzima bw'isi ya none buyobowe n'impiya. Arongera bisubiramo ngo ahondi ni intera ndende, ngo businyisura ubutayu ngo mbohoke umutima. Ubuzima bw'isi ya none buyobowe n'impiya. Iyi ndirimbo narayikunze. Noneho impiya cyangwa se ibihugu tujyamo nyine hirya no hino, urumva ni umunyarwanda, kandi hano hari ubutayu, iriya ntago wabona. Rero nanavuze ni umugabo aributse ibihe byiza yagize disi, araririmba kumva indirimbo, kandi indirimbo yarakunzwe ku buryo yaririmbye ibintu bimurimo, umva ari sawa. Rero
ayo niyo masengesho twatumenyereye, ariko twabonye ayandi yo gusenga atuma dusubizwa iby'umubiri, hanyuma ariya yo gutondekanya amagambo akaduhesha amavuta yo kwamamaza ubwami bw'Imana no kumva duhagaze mu gukiranuka neza. Mama Karabo, Yesu ashimwe cyane. Ahimbazwe cyane. Urakomeye. Ndashimira Imana. Uyu munsi rero turagarutse ku nyigisho zacu. Abantu bakomeje kuryoherwa. Ejo bundi hari abanyandikiye bavuga ngo biriya bintu 8 ngo tubibandikiye tubiboherereze kugira ngo babisubiremo. Muri comment narabibonye kuko biragaragara ko baryohewe. Ubutumwa bwiza burimo burinjira kandi ni byiza. Uyu munsi rero turagarutse kuri biriya bintu 8 dusabwa gukora mu masengesho yacu yo kwiriza ubusa. Reka udufashe, hanyuma ubanze udufashe gusenga, numara gusenga dukomeze ikiganiro cyacu. Mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye Mana, tuguhaye icyubahiro, tukugize uwa mbere mu byacu byose, kandi tuzi yuko uri kumwe natwe ibihe byose, kuko ni ku isezerano ryawe wari dusezeranije mu ijambo ryawe. Uravuga ngo sinzabata sinzabasiga, ngo imvi zizarinda ziri buruyenzi nkibahetse ku mugongo. Turagushimiye rero kuri kumwe natwe mu biganiro byashize ndetse n'ibindi bizaza n'iby'uyu munsi. Turagushimiye, reka imitima yacu yongere yagukire kugushima no kuguhimbaza ndetse no kugushakashaka, kugira ngo tumenye ibyo ukunda n'ibyo ushima n'ibyo ushaka. Kandi nawe turagusabye ngo uduhe umwuka wera utumenyesha, utwibutse ibyo twari tuzi kera, ndetse atumenyeshe n'ibyo tutazi, aduhe n'imbaraga, atwigishe n'ubwenge bwo kubishyira mu bikorwa. Urakoze kumva kwinginga kwacu mu izina rya Yesu, amen. Imana iduhana umugisha. Reka noneho rero twinjire mu kiganiro. Ubushize uratubwira aho twari twagarukiye n'aho tugiye gukomereza, hanyuma dukomeze gufashanya. Ndashimira Imana. Mbere na mbere ndashimira Imana ko tukiriho, tukiri bazima, tugihumeka, kuko impamvu turi kuvuga ibijari nuko turiho kabisa, nuko tutarwaye, nuko tubumbura umunwa bikemera. Yego. Ndetse ukaba wateza ukaviriya ku Kagugu. Iriya ni quartier y'abakire, buri uri kwitoza gukira. Oya ndaje nkire. Rero kuba Imana yagushoboje ukavayo ukagera hano tugahura, ndetse tugatekereza kuvuga ku bintu by'Imana, turabishimira Imana. Ubu ni ubuntu, ngenge mvuga ngo ni ubuntu bugeretse ku bundi buntu, kuko abantu b'Imana, abantu ntibakivuga ijambo ry'Imana. Abantu bavuga ibigwi byabo, abandi bakavuga abagore babo n'abagabo babo, abandi bakavuga ababashumbye, abandi bakavuga babagabiye n'abagize gute n'ababi, ibintu byinshi. Ubu ngubu isi iri kwivuga. Ariko twebwe kuba tugiriwe ubuntu bwo kuvuga ijambo ry'Imana, no kuvuga ibyo gusenga, no kuvuga ibyo kwegera Imana, natwe ntabwo ari twebwe, ahubwo ni Kristo muri twebwe. Rero ndabishimira Imana. Uko zasunyibutse ibuye. Muri iyi minsi turi kubona ibintu kuri social media biri gutambuka cyane, kandi ndibwira ko abantu benshi mo barabibona kubirebana n'abakozi b'Imana. Sibye ko jewe ntago nkibabara nk'abakozi b'Imana, nuko jewe maze kubibona. Kubera ihe mpamvu, natanga impamvu nyinshi. Iyo umuntu avuga ngo uri umukozi w'Imana, ugasanga ibyo avuga bihabanye n'ijambo ry'Imana, uwo muntu aba afite indi Imana arimo arakorera, atari Imana tuzi, Imana rurema, umuremyi w'ijuru n'isi, data wa twese uhoraho. Hari abagabo babiri maze iminsi mbona bari guterana impaka, bameze nk'abarimo nako bari no gutukana. N'abagabo babiri, harimo umugabo witwa Harerimana Joseph, cyane bamwita Yongwe. Yatanze ubuhamya yuko izina Yongwe yaryiswe n'abarundi kuko iwabo baturanye ni Burundi, ngo Yongwe ngo bisobanura gitamisi, iriya myumbatirura. Amaze iminsi ari kuvuga ko agiye kubaka Yongwe house. Agiye kugura indege yanditseho Yongwe, agiye kubaka ikibuga cyanditseho Yongwe, agiye ibintu byinshi cyane, afite amamodoka arenze 8, buri kanya bahinduranya imyenda. Akaba hari undi witwa ngo ni Claude. Turababivuga ntago tubisha kuko bamaze kwishyira ku itangazamakuru, barazwi cyane rwose, impamvu ntiriwe ninda kuvuga amazina yabo. Barazwi cyane kandi ndabona bakurikiwe cyane. Noneho bameze nk'abahanganye, barimo no gutukana. Umwe ni Pasteur Claude,
undi ngo ni apotre Joseph Yongwe. Wareba ukabona ntabwo bikiri kwamamaza ubwami bw'Imana, ntabwo bikiri guhesha Imana icyubahiro, ahubwo biri gutikisha izina ry'Imana. Ikindi bishobora no gutuma hari abakristo benshi bagwa, wenda bayobewe nabo cyangwa bababwirije ubutumwa bwiza, kuko urabireba ukabona nta Mana bagifite kubera ibintu barimo barakora. Baratukana, umuntu agira umujinya akagira umujinya ukabona neza yatwika n'ahantu hagashya. Baraterana impaka. Uwo nguwo wari urimo numvisha urimo no kurambagiza abayisilamu, ubundi akemera abapfumu ko abapfumu ari umupfumu maze iminsi numva arimo aravuga w'ibugesera witwa niba rinde ngo ujye uzamuka ku rutaro, urumva arimo aramwemera cyane, avuga ko ngo ari umuvuzi gakondo, ngo uratari umupfumu. Kibaza ni gute ubundi umuntu umuvuga butumwa, umupasitoro uvuga ijambo ry'Imana ajya gushyigikira abantu nk'abariya abemera ngo nta kibazo batwaye? Urabavugaho iki? Ni wowe utumye aba bantu mpita mbyibuka ngo bari kwivuga, uravuze ngo abantu benshi bari kwivuga ibigwi, bari kuvuga bagenzi babo. Hari n'abandi nabonye bo barimo kugenda gutya, nkaba naguha amafaranga njyewe ndivuge ndi umushumba runaka cyangwa ndi apotre, nkaguha amafaranga uri paseri, ukajya kuri social media kugira ngo ari njye wigisha, ugaragaza ubwiza bwanjye, ubushobozi mfite, uburyo Imana ikorana nanjye, aho kwigisha Yesu, aho kuvuga Imana no kubwira abantu kwezwa, aho gukaza kuba ari njye uvuga nk'aho ari njye wahindutse Yesu. Aba bantu urabavugaho iki? Mama Karabo nk'umukozi w'Imana urabavugaho iki? Jari nuko numva ujyanye mu bindi bintu. Ngewe nta kintu, aba bantu ntabwo ari ibintu bitunguranye cyangwa bibayeho bwa mbere. Ari abo ngabo, abo bayongwe n'abo ba Claude n'abo bandi, umuntu wese atanga icyo afite. Umuntu wese atanga icyo afite. Ngewe numva icyo navuga nta kindi nuko dupfukama tugasengera abantu b'Imana, abantu bagasobanukirwa, hanyuma bakamenya gusobanukirwa ubutumwa bwiza bwa Kristo n'ubutumwa bw'abantu ku giti cyabo. Kandi waratubwiye ngo uzatubwira ibyo bintu. Yego rwose tugeze kujya tubyishaho, dusa nkaho tubicumbitse, dusobanura ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, aribwo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo n'ubutumwa bwiza bw'abantu. Kuko buriya Mama Karabo nje nkagusanga kubwira ngo ejo hari umuntu uzakuzanira umuceri hano, harimo azakuzana n'ibihumbi 50, nkubwiye ubutumwa bumeze gute? Ubutumwa bwiza bwawe. Yes, ubutumwa bwiza ariko bwanjye bw'umuntu. Ariko noneho hari n'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, kandi bufite na fondasiyo yabo, bukagira na kondisiyo cyane. Yesu Bibiliya tubwira ko Yohana atangira avuga ubutumwa bwiza, yatangiye avuga ngo nimwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Yesu atangiye avuga, nawe yatangiye avuga ngo nibwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Atumye intumwa ze 70 muri Luka igice cya 10, naho yarababwiye ngo mujye mu midugudu yose mugire mubwira abantu ngo ubwami bwo mu ijuru buri hafi, ngo ubakira muzamuhesha umugisha mu nzu ye, ariko nabangira muzakunkumura umukungugu munsi y'ibirenge, mubwira ngo nubwo tugiye ariko ubwami bwo mu ijuru burakugwa gitumo, dore buri hafi. Intumwa ze ajya kujya mu ijuru, nabo yarababwiye ngo mujye mu mahanga yose mwigisha abari bose ubutumwa bwiza, uwizera akabatizwa azakizwa, ariko utizera azacirwaho iteka. None ubutumwa bwiza bw'ubwami butandukanye n'ubutumwa bwiza bw'abantu. Umuntu rero uzakigisha ibintu bishingiye ku kazi, amafaranga, imodoka, akanivuga ibyo bintu ni abantu bose barabigira. Twese tuzi uburyo dushakamo amafaranga, twese tuzi gushaka akazi, tuzi ko iyo wize ukagira amashuri, ukagira amadigiri n'amadoktora, ibyo bintu birizana, nta nubwo dukwiriye kubyigisha. Ni ibintu ushakana umwete ukabigira cyane. Ntabwo ibyo bintu dukwiriye kubyigisha abantu. Abantu bakeneye amahoro, abantu bakeneye kumenya Yesu Kristo, kandi bakabwirwa ko agiye kugaruka. Hanyuma wenda kugira ngo dukomeze ikiganiro cyacu, nk'abo bantu tuvuze ku mbuga nkoranyambaga hose barimo kuhatembera, hari uwigisha akavuga iby'amamodoka n'amazu n'ibindi. Hari undi noneho waje ngo yamwemereye imodoka ntiyayimuha, ko numvishe ngo yemereye Claude imodoka ntiyayimuha, none Claude ari kumutuka hirya no hino. Reka wenda tube dusa nk'abagarukiye ahangaha, kuko ibi ngibi byo tugomba kwikora ikiganiro. Mu by'ukuri abantu bakwiye kumenya abakozi b'Imana,
kuko hari ijambo rivuga ngo izina ry'Imana ritukwa hagati mu bantu kubera mwebwe. Ntabwo izina ry'Imana rizatukwa mu buryo, ritukwa bihereye ku bakozi b'Imana. Niba twe tuvuga ngo turi abakozi b'Imana ariko hakaba hari abandi bari kuza basebya izina ry'Imana, riraseba kuri twebwe, kuko abantu benshi kuko batasobanukiwe cyane ijambo ry'Imana bahita bafata abavuga butumwa bose, abahanuzi. Bano bantu baba biyamamaza ubwabo kugira ngo barebwe, bakundwe, babone ko abantu babone ko ari abantu bahambaye. Ibi nabyo ni ubucuruzi, nyine ni kwa kundi abantu bacuruza impano. None se reka nguhe nk'urugero, niba wenda nkuriya mu apotre avuga ati ngewe ngiye harya ngo hari umupfumu yavuze ngo azajya gutwika, sinzi ni Sarongo ngo azajya gutwika, ngo n'uwitwa Sarongo. Mu by'ukuri se kuki agiye guhangana n'izo mbaraga z'uwo muntu? Koko mu by'ukuri nyine ni iki gituma abishyira kuri social media? Niba wenda ikindi agiye kumubwiriza ubutumwa bwiza, wenda arabyanga, ahangana n'imbaraga afite. Nicyo nashakaga gusobanura. Twebwe ntabwo Imana yadutumye guhangana, sibyo? Yadutumye kubwiriza abantu ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, hanyuma abantu bakizera Yesu Kristo mu mitima yabo, bakabyatuza umunwa, bakaba bakijijwe. Noneho rero ni gute se niba jyewe narahamagariwe kuvuga ubutumwa bwiza, niki cyatuma njya guhangana no gutwika ibintu by'abandi? Ubwo ngiye numva ibyo ngibyo ari nko kugira ngo abantu babumve ko hari ikindi kintu gikomeye. Nanjye hari umuntu umwe wigeze ngo Imana yamukoreshaga, yajyaga akorana n'Imana rwose, Imana imukoresha ibitangaza. Hanyuma yakundaga yarageze ku rwego rwo kuba yagenda hejuru y'amazi nka Yesu, ngaza guhamagara abantu ati nimuze mbereke urwego ngezeho, uburyo ndi gukorana n'Imana. Yaravuze ngo uburyo ndi gukorana n'Imana muze mbibereke. Hano barahura rwose, aragenda ajya hejuru y'inyanja, aragenda rwose yigendeje abantu bavuza induru, bakoma amashyi. Ageze hagati muhengeri, yego, inyanja ihita imumira, agenda agiye, kandi yari yayigenze mu Imana itegeze ko abanza kugera hagati no hagati, kuko ntabwo aho ngaho muri urwego agezeho ari ukugira ngo Imana yamamare, ahubwo niba ushaka kwamamara. Niba umuntu ashobora kuvuga ngo ngewe ngo ngazaze duhurire Nyabugogo, ngazaze ngo duhurire ngahanaha, ngo hanyuma ngo duhangane, no, ntabwo ari cyo ngicyo Imana ishaka, ntabwo ari Imana ishaka. Twebwe Imana itumye kubwiriza abantu ubutumwa bwiza. Noneho abo bantu kuko niba bafite izindi mbaraga banganye nazo, tujye tunabivuga, nituvuga ubutumwa bwiza tujye twongeraho ngo mu bugwa neza cyane. Noneho niba abo bantu banafite izo mbaraga, tugiye kubaguza ubutumwa zabo bakazifite, Imana izaherekeza ubutumwa turi kuvuga, hanyuma buhangane na biri. Ariko ntahagurutse mvuga ngo ngiye guhangana kanaka ngo mpuruze abantu ngo nimuze murebe imbaraga afite n'izo mfite, ngo nta nubwo aho hantu Imana yahaba. Ni ukuri reka nkubwire Makaraba, ntabwo aho hantu Imana ishobora kuhaba, ntibibaho, kuko ntabwo Imana ari uko iteye. Twese mu masengesho cyangwa mu mihamagaro tugenda twirukana abadayimoni, tugenda duhangana n'abapfumu. Ngira ngo hari n'ikiganiro nakoreze mbabwira ko Imana navuga ngo yanjyanye muri koma kugira ngo menye imigambi y'abapfumu bari bari aho ngaho n'iki. Ariko mu by'ukuri ntabwo intego y'Imana cyangwa intego y'abakozi b'Imana ari ukugira ngo kuri social media babone ko ari jyewe wabikoze, ahubwo Imana irashaka ngo twebwe tube abambasaderi kugira ngo imbaraga z'Imana zigaragara. Niba koko ashaka kugaragaza imbaraga z'Imana, nabikore mu bugwaneza, yerekana ubutumwa bwiza, yerekana wa muntu ubutumwa bwiza, amwereka ijambo ry'Imana, amwereka ati handitswe iki, hamwe na wa wundi namubwira uti ngewe ibyo nizera nabikuye aha byagenze gutya. Hanyuma ubutumwa umwuka wera ahishorere rya jambo ry'Imana. Twebwe ndabizi usibye muri ibi bihe, ariko hari iminsi twatambutsemo twajyaga tujya gusenyera utuzu tw'abapfumu. None se ihangane gatoya, none aho hantu twajyagayo, ariko twebwe intego atari kujya guhangana, ahubwo hari igihe twabaga twasengeye nk'umuntu, Imana ikaduhishurira ibintu bamurogesha, ibyo bintu ahantu biri n'umupfumu bikora, Imana ikadutumayo ngo tujye gusenya. Nta nubwo twabaga twahuruje abantu, ahubwo hari n'igihe Imana atubwira ngo mugende nta n'umwe uvugana n'undi, nimuhura n'undi muntu mu nzira ntimunamusuhuze, ntimunavuge. Uneye kwibuka ahantu twigeze tujya, twakoze urugendo nk'urw'amasaha nk'atandatu. Twari gurupe y'abantu 4, ngira ngo 4 niba atari 5.
abapfumu umupfumu cyangwa se umurozi yari yarahinahimirashije abana babiri b'imfubyi babaga mu nzu iwabo bari barabasizemo, uko yari umuhungu n'umukobwa, umwe ahinamira mu cyumba kimwe, undi ahinamirana mu kindi, ntawe ubasha gutabara undi. Imana idutuma kujya kubohora abo bantu tutahazi. Mwiyerekwa muri iyo gurupe harimo umuntu werekwa inzira, undi ari buhanure, undi ari bufite imbaraga, undi ari bucukura ibiti, buri wese yari afite akazi agomba gukoramo. Rero ibyo bintu n'ubu kandi biraba. mugenda mwahuruje abantu, natwe ubwacu Imana yari yaduhaye gasopo kuganira ntituvugane. wabyumvishe imikorere y'Imana, ibintu by'Imana ni ibintu by'amabanga, ni ibintu biri siriyasi, bitavangwa n'urugambo rw'abantu, kuko Imana yo irishoboye, ifite icyubahiro gikomeye, nta nubwo ishaka kugira ngo yiyamamaze, ntabwo ibishaka. Genda ukore ibyo wakoze, bizamamara nyuma, bizamamaza Imana. Noneho urashaka kugira ngo wowe ubanza kugenda werekane ngo Imana ikumwe no ntagarike Imana ishaka. uzi ko icyo gihe Imana tubujije natwe ubwacu kugenda tuvuga. Twagenze urugendo rw'amasaha 6, twari tumaze iminsi 2 twiyirije ubusa, nta n'umwe uvugisha undi. Uwerekwa inzira ajya imbere, uhanura cyangwa se ufite protection yindi mpano ajya inyuma, abandi bajyamo hagati, buri wese yari afite kondisiyo. Ibyo rero biraba n'ubu tubohora abantu, turabasengera bakabohoka, twirukana abadayimoni. Ariko ntabwo navuga hari nk'umuntu waje ahangaha, bano nyamamara bizi, niyo mpamvu ntagikunda ko abantu baza ngo mbasengere hano, kubera wenda no mu rugo bashobora no kugira ubwoba. Ntangiye kumuganiriza, kubera nari ndi kumuganiriza amagambo yo kwizera, amagambo ashorewe n'umwuka w'Imana, abarangi batangira kumuvugiramo, atangira gusakuza, kugeza ubwo namusengeye bikamuvamo. Arabohoka, arashimira, aravuga ati nukuri Imana ishimwe, ngo yari yaranyumvishe kuri radio Umucyo. None se ibyo nabyo tugende tubishyira kuri social media, kandi abandi bahita bajya kubyirata, bakajya no kubivuga cyane, kavuga ati merutse gusengera umuntu mwirukanamo abadayimoni b'abaraki, ati nawe ngwino, ati hari amavuta abohora umuntu. none se ko habaho igihe cyo guhanura n'igihe cyo kudahanura, n'igihe cyo kuzenga n'igihe cyo kudasenga? Ngabo ntabwo babyemera ko ari igihe cyo kudahanura, bo bemera ko buri munsi bagomba guhanura. Oya, ntabwo ibyo ni ibinyoma. Noneho rero wenda tugeraho dusubikira iki kiganiro, ariko utu tuntu tuvuze ni natwo nashakaga twinjiremo tugaragaza ko tuzabiganiraho. Ibi twabitambutsemo n'ubu turacyabitambukamo, ariko ntabwo Imana idusanga ngo twiyamamaze. Niyo mpamvu Yesu iyo yakizaga umuntu kiramubwiraga ngo uceceke, ntugire undi muntu bibwire. None twebwe ahubwo none si turi na Yesu, ahubwo aradukoresha. Twebwe turashaka kubwira abantu ati muze tubereke ibyo twakoze. Urumva ibintu byo tuzagaruka tureba ngo umukozi w'Imana banyawe ikimuranga n'iki, bishyurira kugira ngo baze batanga ubuhamya bw'ibyo bakorewe n'uwo mukozi. Ikibazo hari n'igihe babishyurira batanakize, hari nabo basigaye bafata akabishyura ngo bazavuye ko Imana yabakijije, ariko avuga ati amafaranga bari bwinjize turayagabana. Noneho hakaba n'abandi bo basigaye ajya gusenyera ngo urabanza utanga ituro ry'umukozi w'Imana, kandi ribyibushye kutarishizeho ko bavuga ngo ribyibushye, nta bintu nta byituro rinarutse. Bene data, wenda tubwira abantu mudukurikiye, iyi ni Iron TV channel, ishakiro ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Reka tubabwire ngo mwirinde gutanga umutungo wanyu, mwirinde gutanga ubutunzi bwanyu ku bahanuzi bariho muri iyi minsi, ku bavuga ubutumwa benshi bariho muri iyi minsi, bari kuri social media barimo kwiyamamaza, ukubwira ngo banza utange ituro kandi ribyibushye, hanyuma tugusengere. Hari abantu benshi turi guhura nabo baduhamagara, jewe bampamagara bavuga ati kanaka amaze kumuha miliyoni zirenga 2, kanaka namuhaye miliyoni 4, kanaka namuhaye naya, arambwira ngo agiye kunsengera, ariko nategereje ko ari Imana ikora, ndaheba. Ati kandi akambwira ngo Imana irabikoze, ngiramucishije, ngirabirangije. Ati nkategereza bikarangira atongeye kumpamagara. Urumva rero ibi nibyo bigezweho, abantu barimo kwiyamamaza kuri social media. Abangaba n'abajura bitwikiriye ijambo ry'Imana, ntabwo ari abakozi b'Imana, n'abajura bitwikiriye ijambo ry'Imana. Niyo ande twavuze muri cya kiganiro ngo bambaye uruhu rw'intama, imbere ari amasega aryana. Ayo ni ya masega mbere, ni ya masega. Tuzagaruka mu kiganiro, iki kiganiro tuzakigarukaho turi kureba nyine kuri aba bahanuzi bariho muri iyi minsi, kuko abandi tubigarukaho ni abahanuzi, ni abigisha b'ijambo ry'Imana, ni abatanga ubutumwa bwiza. Urumva
akaba ariyo mpamvu buriya twebwe igituma iyi cana yashyizweho ni Imana yatumye tuyishyiraho kuko ni misiyo y'Imana twayishyizeho kugira ngo twerekane ukuri n'ikinyoma mu birebana n'iki rero ku ijambo ry'Imana, ku bakozi b'Imana, ku bahanuzi, ku bakora ibitangaza. Urumva ibyo byose Imana yagira ngo tugende tubyerekana abantu bamenye ukuri, kandi noneho akaba ariyo mpamvu dushobora no gutumira umuntu ngo afite ubutumwa tukamucishaho kugira ngo abantu babyumve, ejo tuzagaruke ducukumbure muri Bibiliya, noneho tubereke se ubutumwa bwatambutse n'ijambo ry'Imana murumva bisa cyangwa ntibisa, kugira ngo abantu babyumve neza. Nk'ubu ngubu urabona muri iyi minsi tuba turi gutambutsaho n'abigisha ibirebana n'ubuhanuzi cyane nka Pastor Musibo bama kumukurikira, ariko natwe tuzagaruka tubereka no muri Bibiliya turebe ibyo bagenda bavuga ko bihuza n'ijambo ry'Imana, abantu bamenye ukuri. Reka noneho tuba dusa nkaho ducomoke kuri aba bantu baduteye kuvuga byinshi kandi koko birababaje. Abandi bantu bamaze iminsi numva je simbizi kuki ubuhanuzi cyane cyane buca kuri social media bavuga ngo Imana yantumye ku Rwanda, Imana yantumye kuri runaka, Imana yantumye wenda cyane cyane bakunda kuvuga ku bintu bijyanye na leta cyangwa se na politiki. Ngewe numva biriya bintu nabyo dukwiriye kuzabivugaho abantu bakamenya ukuri. Ibyo nibyo ushaka ariko buriya uzi ko umwanzi cyangwa satani, reka mvuge satani hatagira umuntu untera ibuye wenda ngo navuze umwanzi bakagira ngo n'ibindi bintu batekereza mu mitima yabo. Uzi ko satani ashobora kurwanya igihugu cyacu aciye no mu buhanuzi, kandi ubuhanuzi ari ubwa satani, kandi ubuhanuzi azanye ari ubwa satani. Icyo ni ukuri. Kuko kurwanya igihugu bwa mbere ni ukubanza kwangiza abaturage, imyumvire y'abaturage, kugira ngo abantu usange bafashwe na wa mwuka w'abahanuzi baze ngo ni ukuri kandi atari ukuri, ubwo ari satani. Yewe nzi abantu ntabwo nabavuga mu izina bimutse iyo za Cyangugu, bahunze bagurisha inzu yabo, baza ubu bari kuzerera muri Kigali ngo intambara igiye kuba. Noneho ukibaza ese intambara wasobanukiwe ni iyihe? Habaho intambara zitandukanye, habaho intambara y'amagambo, habaho intambara y'amadini, habaho intambara y'ibyorezo, habaho intambara y'amasasu, habaho n'intambara n'ibindi byose twitwa intambara. Bameze nka babandi bajya bavuga ngo Imana ikujyanye hanze ugahitaho Imana icyo ngo Mana ndagushimiye ko njyanye hanze. Bavuga ngo niba murakubwiye ngo ugiye hanze he banza ubaze iyo Imana hanze ahari. Ushobora kuba ari hanze y'itorero, ari hanze kajya kurimbuka, hanze y'urugo rwawe, hanze ashobora no kuba ari hanze y'inzu yawe bagusohoye mu nzu, hanze y'abana bawe mugatandukana n'abana hanze ni ibyo rero. Niba bavuze umuhanuzi ahanuye ngo intambara, ariko ubundi wagiye gusenga ukabaza iyo ntambara yari ikindi, ubundi abana b'Imana kuki duhamuka kubera ihe mpamvu dufite Yesu. Zaburi ya 91:1 avuga ngo uba mu rwisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Niba tuba mu rwisho rw'isumba byose ni bwoba dufite ubuhe bwoba dufite mu by'ukuri? Ni ubuhe buhanuzi bwaza bugutera ubwoba? Noneho hari akantu uvuze koko, kandi koko wumva gakomeye. Satani ashobora kwifashisha abahanuzi b'ibinyoma cyane, cyangwa se abahanuzi bahanura amarangamutima yabo cyane mu guteza ibibazo ku gihugu, mu bene gihugu, abantu bakabaho mu buzima bwo guhahamuka no guhora bakeka ibibi ku buyobozi bwabo. Urumva bitewe n'iki? Na bwa buhanuzi bwahanuwe. Hari n'ikindi sinibuka ikiganiro nabivuzemo, iby'umwuka bisobanurwa n'undi mwuka. Wabwirwa n'iki ngo nabonye ngo abasirikari ngo bagwa hasi, ngo haza abandi basirikari bashya, niba ari ingabo zo mu ijuru wabibwirwa n'iki? Noneho ugasanga turasobanura bwa buhanuzi cyangwa za nzozi cyangwa ryayerekwa, turabisobanura bijyanye n'amarangamutima yacu bitewe n'ibihe turimo, cyangwa n'ibyo dutekereza, cyangwa n'amakuru dufite, cyangwa n'ibyo twumva. Ibi bintu byose abantu bakwiriye gusobanukirwa. Umuhanuzi aba akwiriwe kurangwa n'iki? Umuhanuzi niki kikwereka ko umuntu ari umuhanuzi?
ushobora kubwira ngo avuga mu ndimi nyinshi aratitira indimi nyinshi se benshi nuko bavuga niba avuga ngo avuga mu ndimi nyinshi akaba atitira kandi akaba avuga ngo nimwumve uko ivuze baremera ko ari umuhanuzi. wapi ntabwo ariko bigenda. indimi nyinshi se ufashe ijambo ry'igifaransa ukarikata ukavuga n'iry'icyongereza ukarikata ugashyiramo igiswahili ugashyiramo iringara ninde wasobanukirwa? niba mbabare ntawe ushaka kugumura abantu. vuga ukuri wamenye kandi abantu bakunda ukuri nta muntu watunze agatoki twebwe turashaka kumenya ukuri kwa nyako. ni iki nyine wowe ugiye kudusobanura kiranga umuhanuzi w'ukuri? reka nguhe nk'urugero. njye hano natangire kubivuma ariko hashize igihe mu by'ukuri nanjye mvugira mu ndimi ndanasenga mu buryo bw'umwuka pe ariko nitondera cyane. iyo umuntu avuga ururimi akaruvuga agatitira agashyiramo n'ibikabyo n'ibintu byinshi bituma ngiye nkanura nkatega amatwi. hari nk'igihe bageze bampanurira akajya avuga aho naboneye ko umuntu ashobora gufata indimi akagenda azikata. hari nk'umuntu wavugaga ngo tute kontre shayini rabo none ibyo byonyine utwo tuntu twonyine akabisubiramo akakubwira ngo iravuze ngo nyine akavuga ati tute kontre shayini rabo. urumva ko hari n'undi numvise avuga ngo sansoma birasansoma. nibyo koko ashobora kuba ari ururimi pe reka tubyemere twe no kubikritika cyane ariko niki kiranga umuhanuzi nyakuri? yego niki umuhanuzi nyakuri ahanura? ese n'ubuhe butumwa buturutse ku mutima w'Imana? twabonye mu bindi biganiro ko guhanura ari nko gupfumura ukagera ku mutima w'Imana ukamenya umugambi Imana ifitiye abantu. sibyo? ibyo bintu iyo bizanye rimwe na rimwe imitima y'abantu irabyakira cyangwa se bikaza bibahumuriza cyangwa se bikaza bigaragaza ibyaha byabo koko ariko Imana ihita ibateramo umutima wo kubyihana. reka turekera ibi byose tubivugiye kubera abakozi b'Imana. ngewe kubita abakozi b'Imana imaze no kungora cyane ariko reka bivuge ni bitirirwa izina ry'Imana. ni abantu bitirirwa cyangwa biyitirira izina ry'Imana. noneho kubabona barimo kwangiza ibintu kuri social media bumva batukisha izina ry'Imana nibyo bibabaza. akaba ari mpamvu twinjiye muri ibi ngibi ku bantu badukurikiye. buri wese aba afite uko arimo arumva ibintu ariko icyo twashishikariza abadukurikiye icyambere ni uko bakwiriye gusoma ibyanditswe byera bagasoma. natwe turi hano kugira ngo dufashanye twungurane mu ijambo ry'Imana. icya kabiri ni uko bakwiriye kwegera Imana bagasenga kuko Imana iyo ishatse urayibona. hanyuma natwe turanga nk'abakozi b'Imana ahamagaye dusenga tugana ijambo ry'Imana dusesengura utuntu n'utundi tureba ku bantu b'abakozi b'Imana. hari igihe tuzagana ku kintu cyitwa umuhamagaro. umuntu wahamagawe niki kiranga uyu muntu wahamagawe. abantu bashobora kuba koko yahamagawe n'Imana. buriya nko mu bintu bimwe nzi ku muntu wahamagawe n'Imana bimuranga. icyambere kimuranga no guca bugufi. uyu muntu arangwa no guca bugufi. niyo yaba afite icyubaro kimeze gite, niyo yaba akoreshwa n'Imana bingana iki, uzasanga ahora aciye bugufi. kandi iyo tuvuze guca bugufi ni uko uyu muntu abana n'umuntu uwo ari we wese kandi akamwubaha mu cyiciro arimo, ku rugero arimo akamwubaha. icyo ni ikintu cya mbere kiranga umuntu ukorana n'Imana, wahamagawe n'Imana mu kuyikorera. icyo kigaragarira kuri Yesu se nta muntu n'umwe mu isi urisha icyubahiro Yesu. ntawe Yesu niwe musitari wa mbere cyane. twebwe ngo dushaka kuba abasitari ariko ninde warushaga Yesu guca bugufi? ari nayo mpamvu abanyamadini bo muri kiriya gihe b'abafarisayo bamushinjije ibintu bigeze kuri ibintu ngo ni ikirura, ngo ni umunywi w'inzoga, ngabana n'indaya, ngabana n'abagome b'abakoresha b'ikoro,
urumva b'abanyabyaha ibyo byose babivugiye kuko babonaga Yesu babandi bari baranze batikozagaho abana nabo akabona abana nabo bo mu byubahiro byabo ariko akajya no kuri babandi bajugunye nabo akajya kubana nabo. Yesu yabaga mu bakene mu bakire mu bize mu njiji mu bake hose akageramo kandi yageraho abakijije agatavuga ati rero maze muceceke ntimugire umuntu n'umwe mubibwira kandi icyo cyo yinakoze cyaguma kumwamamaza akajya ku rwego ruhambaye. ubundi ahubwo nticyanatumaga bita mwamamaza kuko rega none se ni gute wakorerwa igitangazwa giceceka? Ntibishoboka. Ntabwo bishoboka. Ntibishoboka. Ariko wowe wagikoreshejwe reka mvuge muri iryo jambo wowe wagikoreshejwe ntabwo ari wowe ugira uruhare rwo kujya kucyamamaza. Ahubwo wagikorewe niwe ukwamamaza niwe uvuga imirimo n'ibitangaza Imana yamukoreye. None abantu bakuvuga ati namutegeye araza asobanura uburyo Imana yamukijije. Ibyo nibyo oya ngo nubwibone. Nshuti z'Imana mwari mudukurikiye ikiganiro turiho ni ikiganiro dusengane ariko tukaba twabanje kuganira kuri iki kintu turi kubona kiri kuza mu bantu bitirirwa izina ryo kuba abakozi b'Imana ariko tukabona bamwe hari abazima bahamagawe n'Imana ariko hari abandi ubona bari gutukisha abakozi b'Imana banyabo. Akaba ari mpamvu tubanje kugana kuri iki kuko mu bintu tuvuga kubirebana no gusenga nibi tugomba kubirebaho kuko gusenga kudaherekejwe n'imbuto kuvuga ubutumwa kudaherekejwe n'imbuto zero kandi ibintu nabyo biri mu bintu bishobora gutuma abantu bakomeza gushidikanya kubirebana n'Imana bamwe bafata ibyaha n'ibyaha. Akaba ari mpamvu twate kuri iki kiganiro hanyuma mu makarabo navuga ngo iki cyo turakirangije reka dusubike aha hanyuma reka tuvuge kuri iki kintu numva nakigarura muri bya bindi by'urugomo rwa rugomo twavuze ubushize nagasobanura neza tukunda ubushize muzi ko twavuze ko muri biriya bintu 8 twavuze ingingo imwe gusa yo guhambura ingoyi z'urugomo. Nizo twari twavuzeho ubushize twari twavuze ko kubohora ingoyi z'urugomo no kuvuga ngo aba bantu nabo aba bantu biyitirira izina ry'Imana aba bantu bibisha ijambo ry'Imana nabo n'abanyarugomo kuvuga ngo bageze ku rwego rwo kugomera Imana. Yego ni cyane rwose abangaba bo ntago none bari kugomera abantu. Iki kintu twavuze cy'urugomo twavuze ku rugomo hagati y'umuntu n'umuntu. Yego ariko noneho aha none n'indi kote igaragaza urugomo hagati y'umuntu n'Imana uburyo abantu hari abantu bagomera Imana uburyo abantu bakorera Imana urugomo uburyo abantu bagomera Imana kuvuga ngo yavuze itavuze kandi ibireba kuko ibintu byose murabizi ko ibireba nk'ibyambaye ubusa kuza kuvuga ngo jewe nzahangana na runaka kandi witirirwa izina ry'Imana bikaza kuza kwitirirwa izina ry'Imana urwo ni urugomo. Kuba muri abakozi b'Imana mwarangiza mugaterana amagambo mutukana kuri social media urwo ni urugomo. Urumva muri gutukisha izina ry'Imana ni urugomo. None se hari ijambo ni ndumva ari Samuel waribwiye Sawuli yaravuze ngo yaramubwiye ngo umuntu nacumura kuri mugenzi we azababarirwa nasaba imbabazi imbere y'Imana ariko se umuntu nacumura kuwiteka ninde uzamubabarira? Ninde? Urumva niba umuntu agezeho agomera Imana cyane ubwo imbabazi zazihabwa nande? Ubwo amaherezo y'inaya ntabwo twebwe tuza amaherezo nyine ni ukuvuga ngo natihana azarimbuka ariko niyihana kuko Imana tuzi ko ari nyembabazi azababarirwa ndetse Imana kubera ko itajya igira inzika ishobora kongera ikamukoresha. Ari nacyo gituma tutasoza kano kantu ntavuze kuri ibi bintu abo twavuzeho abo twabwiye abaturi imbere abatureba abumva ibiganiro byacu umuntu wese niyihana agakura urugomo mu mirimo ye agakura urugomo mu mirimo ye akihana Imana izamubabarira kandi ntizabura kumusukaho amavuta ntizabura kumukoresha kuko Imana ni nyembabazi. Ariko natihana
azarimbuka cyane kuko icya mbere abazamuye ngira ngo ni rya jambo riri muri Bibiliya rivuga ngo ntimugashyire ibisitaza imbere ya bagenzi banyu. Nibo bazamura ibisitaza bigatuma abantu bagwa mu rujijo, abantu ntibasenge neza, abantu bakigishwa ibinyoma, bagasengera mu binyoma, bagakorera mu binyoma, ibintu byose bikaba ibinyoma, ntihagire igisubizo kizima babona. Urwo ni urugomo bakoreye n'abantu. Hanyuma urakoze cyane mu makaraba kubw'inama ugiriye aba bantu. Icyambere ni ukwihana, icyambere ni uko umuntu asubira ku isoko akongera akareba ati se ndacyari mu murongo kuko wanyawo. Arega buriya niba n'abantu 10-20 barimo gushidikanya ku bintu uvuga ugasanga barakudiskitaho, njya nkunda kuvuga ngo niba dutanze n'ibiganiro kuri social media tujye dusubira no kureba comment abantu bavuga, hanyuma aho niho uzamenya uburyo uvuga ubutumwa bwiza. Ariko kuhora uvuga gusa kutanareba ni ikibazo. Reka rero dusoreza aha ngaha, hanyuma turabwira abantu ngo mureke kugomera Imana. Ubwo turabwira abakozi b'Imana, abavuga ngo ni abakozi b'Imana, abahanuzi, ababwiza butumwa bwiza, abungeri n'abigisha b'ijambo ry'Imana, mureke kugomera Uwiteka, ahubwo ni mujye mu byanditswe byera murebe uko Imana agikora n'abagaragu bayo, murebe urugero rw'abo bantu, ese bakoranye n'Imana gute, bitwaraga gute, bavugaga ibiki, hanyuma mugere ikirenge mu cy'abatubanjirije. Ijambo ry'Imana tubwira mu rwandiko rw'Abaheburayo 13:7 hatubwira ngo mwibuka babayoboraga kera bakababwira ijambo ry'Imana, muzirikane iherezo ry'ingeso zabo, nimurangiza mwigane kwizera kwabo. Turebe kubatubanjirije. Hari umuririmbyi umwe ndamukunda yaririmbye ngo ibi nibyo twigiye ku birenge by'abatubanjirije. Abatubanjirije twigiraho cyane nabo muri Bibiliya, kuko impamvu twemera cyane abo muri Bibiliya nuko bo Imana yemeye kubajyamo. Ahubwo tuzi twagiye dusoma tukanamenya n'iherezo ryabo. Buriya ibintu byanditswe muri Bibiliya byose ni ijambo ry'Imana. Imana irabyemera 100%. Niyo mpamvu tubigireho natwe dukomeze muri uwo murongo. Hanyuma turebe n'abashumba bacu badushumbye koko, cyangwa abo bahanuzi baduhanurira, abo bigisha b'ijambo ry'Imana, niba bari muri wa murongo wo muri babandi bo muri Bibiliya, tubone kubemera, tuvuge ngo reka nabo tugire ikirenge mu cyabo nkuko bakigeze mu cy'abatubanjirije. Murakoze cyane, Imana ibaha umugisha. Mama Karabo, sengera iki kiganiro kandi ndifuza ko kizumvwa n'abantu benshi. Mana turagushimiye. Haleluya. Ineza yawe ntirondoreka, amahoro utanga uha abantu bawe ntarondoreka ntagira akagero. Turasabira isi yose amahoro, turasabira ababene data bagiye inyuma y'umurongo kugira ngo bagarure mu murongo, kandi n'ababumva n'ababumvira n'ababakurikira ubaha ubwenge n'umwuka wera kugira ngo basobanukirwe koko iyo bajya, kugira ngo batazarimbuka Mana bakagwa muri rwa rwobo kandi bazi ko bajya mu ijuru. Urakoze, ndetse natwe Mwami kuri yicano uduha ubwenge, uduhishurire, uduha umwuka wera, kandi uduha imbaraga no gutinyuka kugira ngo twereke abantu kuri. Uwiteka ubane natwe mu bintu byose, ubane n'abantu bawe. Nzi yuko uri Imana y'urukundo kandi uri ibyishimo by'abantu. Ni wowe mahoro yacu, ni wowe bwihisho bwacu, utugirire ubuntu. Uwiteka turagusabye mu izina rya Yesu, amen. Murakoze cyane, Imana ibaha umugisha. Hanyuma kiganiro nakagaruka. Shalom shalom.